Umupira rero, umupira disi buri muntu wese awusesengura ukwe. Twebwe uko twabonye rero, kuba tugira ikipe itagira umuntu ushobora, nubwo bavuga nshuti, nshuti ninde wamuha pasi? Ntawe. Muvugishe ukuri, tuve mu kintu. Umuntu utabona ko ufite ba nomero 8 babiri, ufite umuntu witwa Jihadi nomero 8, box to box. Muhire Kevin ntabwo ari nomero 10, nta pasi Muhire Kevin yaguha. Ntawe. Ntayo, ni nomero Ahubwo ahantu bamukinisha byatumye agaragara nk'utazi. Etre wamukinisha 8 cyangwa ukamucisha ku ruhande. Bibutse kumuhengeka yamaze kunanirwa. Icya kabiri, buretse gato, uriya mwana w'umumeti yitwa nde? Uriya. Gireti wamukinishije 10, niwe wenyine wateye ishoti rigana Kandi izamu. ukamushyiramo kare. Ibi ngibi reka mbwire, ikipe ni iyacu, nidutsindwa tubyemere. Aba ba Girete igihe kirageze, bariya bana ba Sahabo ntibabazane. Ba York bagaruke. Ba York bakine nibiba na ngombwa. Ndabivuga, twivaneho ibintu. Nishaka dutsindwe 5, ariko dukine ibintu bigaragara ko dufite inyota yo kwataka. Ese buriya twitoza kugana izamu? Ntabyo, bya bindi avuga ngo atoza abantu umupira, uwuhe? Cyakoze ni hatari. Ariko se ariko se nkubaze nawe mbere yuko yimyoza. Oya, reka n'imyoza. Wumvise bari abantu bavugaga match? Itonde nkubaze. Bari bavugaga match mu Gifaransa. Abuze kubagarukaho. Bavuga ngo u Rwanda bari bazi rwimana umupira, ntabwo bamenye niba ari urwo. Cyangwa batujyanye muri Bukoko. Menya ariyo siko abantu bose babonaga abantu bakambakamba. Ariko se amugane ngo maze nakaba. Ariko uzi ko muri Benin ariho hantu honyine ushobora kujya kugura igice cy'umubiri w'umuntu? Buriya umuzamu yari yabaye yakambakamba inshuro zingahe? Umuzamu Kandi bagatera kuri ka kaguru, bishoboke ko Bukoko yari iri. Oya, ibyo bireke, kuko nako Kongo yigeze kujyana indege Yugoslavia inyagira 9. Babukoko. Ibyo ntago twabishyiramo kabiri ka use. Ariko usibye amagambo y'abantu bigira nk'abafana, Nigeria usibye iby'umupira ntiyari kudutsinda ibitego 5. Hano harimo n'icyo banze kiri cyo. Tuze tureka tuze dufata ibintu, hanyuma tukumva interview, hariho bazana ibintu bya chantage, umutoza ashaka kubona contrat, yarangiza akafata abanyamakuru: "Mwanyimbye contrat." Ibyo bintu bya chantage tubivemo. Umupira, nababwiye ukuri, umupira turumvikana, ni nka bya bindi navuze, ni nka nyashi, iyo umuntu ayifite urayibona. Ubundi no muri contrat y'umutoza hakwiye kujyamo ngo nunganye imikino ibiri Icya itatu kabiri, udatsinda, icya kabiri, ugende. Icya kabiri, federasiyo nimufate icyemezo, ubutaha mutuzanire umutoza nyawe. Yishakire na staff ye. Umutabaruka ari nka masikini ya Mungu Rwasamanzu, umuteje abantu uvuga ko yazanye umukinnyi we. None se mu by'ukuri yaramuzanye? Yaramuzanye. Ubwo kuri uriya mwanya akinaho niwe wakwiye kuba ahari. None se bari kuhashyira nde? Noneho byara umwana umujyana umuha Amavubi. Ntabwo bamufata. Bamufata. Sinzi ibintu bagenderaho pe, ibintu byo kuduteza isi. Azi ko Baraduhemukiye. Uzi ko nabonye ariya Mavubi, ibyo twarimo dukora kubeshya, nta nomero dufite 10. Uriya mwana wacu nshuti, mwavuga amagambo mutayavuga, ninde wamuha ballon? Mbwira uti umuntu buriya mbwira uti kanaka bamuhaye pasi ebyiri, ntazo yazibana ko ari ibintu by'ibicumu biza, wagira amahirwe ugahura nacyo ukahuranya. Ubona hari ikintu dukina gifite plan? Mbwira ayo makuru.